reka nongere nguhe ikaze kuri Zara Magazine. Ngira ngo rero umaze kubimenyera yuko dusigaye tubagezaho ibiganiro bitandukanye, aho tuba tugenda tubagezaho amakuru agezweho, tuganira ku rukundo, amakuru y'abastar, aho tugenda tuganira n'ibyamamare bitandukanye, abantu bafite impano zitandukanye, kugira ngo dukomeze kugukorera ibihe byawe, ukurikira ibiganiro byacu kandi uryoherwa n'ibiganiro byacu. Njyewe ndi Remera Gaita, mugenzi wanjye ni Irakiza Ronjin. Ubu ngubu rero tugiye kugenda tugaruka ku makuru agezweho, ku bintu bigenda bivugwa cyane mu bitangazamakuru hirya no hino. Tugiye kugaruka ku ikipe ya Rayon Sport. Muri iyi minsi hamaze iminsi havugwa ibibazo bitandukanye mu ikipe ya Rayon Sport. Tugiye kubigarukaho turebe se ibibazo biri guturuka he, biri guterwa n'iki, ese umuti w'ikibazo ni uwuhe. Mwibutsa yuko gukora subscribe nicyo kintu cyonyine cyagufasha gukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Kora subscribe kandi no kuri iyo nzogera. Ikindi jya ku mbuga nkoranyambaga zacu, kuri Instagram ni Zara Magazine Official, no kuri Facebook ni Zara Magazine. Ugenda uduha ibitekerezo, tubane umunsi ku munsi. Ronjin, mu ikipe ya Rayon Sport episode zirakomeje. Eba tuzagera mu episode angahe? Mu ikipe ya Rayon Sport episode zirakomeje, ibibazo birakomeje. Sinzi ngo igisubizo kiraba ikihe, ariko aho bigeze abafana b'ikipe batangiye kwiheba, batangiye kubura icyo bavuga. Ntabwo kubura icyo bavuga, ahubwo noneho umuntu niba yabyita, yewe natangiye gutera nijoro nari ndyamye, nanjye ndi umufana, ntabwo nabihakana. Nijoro nari ndyamye ntangira gutekereza noneho ko mbona n'abakinnyi bacu bashiriye muri Kiyovu. Hari undi mugenzi wanjye dufana ikipe imwe nampamagara arambaza ati se twimukire kuri Kiyovu, twigire kuri Kiyovu n'ubundi zose ari zo mu mujyi, zose zitanga ibyishimo, abafana n'ubundi twikundira ambiance. Ikipe nidatsinda rimwe kabiri gatatu uzigeraho ibyishimo birida, niko bigenda. Reka rero tugaruke ku bintu byiriwe bivugwa ku munsi w'ejo ku ikipe ya Rayon Sport. Ngira ngo ku munsi w'ejo ahagana mu saa 5 saa 6 nibwo hagiye hanze ibaruwa perezida wa Rayon Sport Munyakazi Sadat yandikiye umukuru w'igihugu, yandikiye perezida wa Repubulika. Ariko muri iyo baruwa ntago turi buyigarukeho nubwo dufite kopi yayo, ariko hari ibintu bimwe na bimwe yagiye agarukaho, ruswa, kuba bahoze bayobora ikipe ya Rayon Sport barahaga ruswa, abasifuzi, kuba bamwe muri bo ngo bakorana n'umutwe urwanya leta y'u Rwanda wa RNC, kwishinganisha ngo kuko ngo bashobora kumugirira nabi, ngo kuba bakoresha itangazamakuru ngo n'ibindi bitangazamakuru birwanya leta ngo mu kumusebya, n'ibintu byinshi. Ariko ikintu abantu bahise batangira kwibazaho, iyo usomye iriya baruwa ubona yuko ibintu byinshi birimo, ingingo nyinshi yagiye agarukaho, ntabwo ari ingingo ziri sportif, nta hantu tubona iterambere rya Rayon Sport. Urabona ni ibintu bisa nkaho biri politike. Abantu batangiye kwibaza ese aya makuru yatanze yo kuba harimo abakorana n'umutwe urwanya leta n'ibindi, iki gihe nibwo yamenye ku buryo ari cyo gihe yagombaga kuyatanga. Ese nimba yayamenye, kubera iki atagiye kuri RIB cyangwa se ku zindi nzego zikurikirana ibyaha nka biriya ngo atange koko ayo makuru, akaba yabinyujije mu ibaruwa ikajya hanze igakwira isi yose. Abantu batangiye kubyibazaho, baravuga ati ese ni gute umuntu yandika ibaruwa tukabona nta hantu na hamwe harimo wenda kuba hagaragaramo ibibazo by'ikipe, wenda bayoboraga Rayon Sport, wenda batumye ikipe uyu munsi imeze gutya, kandi turabizi ko uyu munsi mu ikipe ya Rayon Sport harimo ibibazo byinshi. Harimo abakinnyi barenga 15 batahawe rekritoma zabo, barewemo imyenda ya rekritoma, bamaze amezi 3 batishyurwa, abakinnyi bahagarikiwe imishahara. Ariko umuyobozi w'ikipe akandikira umukuru w'igihugu mu ibaruwa nk'iriya ntagaruke ku bibazo biri mu ikipe uyu munsi. Abakinnyi benshi bari kuganira n'andi makipe, bari kugenda ahubwo bakimenye, hari amakipe abashaka barutanga. Irambona Eric wari umaze imyaka myinshi mu ikipe, ejo bundi yaragiye, Radu aragiye. Ariko uri kubona ibibazo bisa nkaho biri mu ikipe ya Rayon Sport, ni ibibazo bisa nkaho bimeze nko kurwanira ubuyobozi kurusha uko ari ibibazo bigamije kubaka ikipe. Abafana rero batangiye kwibaza ese amaherezo ni ayahe. Bamwe batangiye kwiheba nk'uko utagiye ubivuga, abantu mwakuze wenda mwibonamo ikipe ya Rayon Sport
muri gutekereza kwigira kuri Kiyovu kubera iki? Kubera ibibazo biri muri iyi kipe bigaragara nkaho nta muntu witaye ku bakinnyi, nta muntu witaye ku bakozi ba Rayon Sport, ahubwo bari kurwanira ubuyobozi, buri wese ararwana nuko wenda yayobora ikipe ya Rayon Sport. Umuntu akibaza amaherezo nayahe? Ayandi makipe turi kubona ari kugura abakinnyi umunsi ku munsi, ari kwiyubaka, aratuje, ariko hashize nk'amezi 3 buri munsi havuka ikibazo gishya mu ikipe ya Rayon Sport, buri munsi havuka ikibazo gishya mu ikipe ya Rayon Sport. Tukibaza ibi bintu bizarangira gute? Gusa bidatinze ku mugoroba w'ejo nibwo akanama ngishwanama kagize gutya karaterana gakora inama. Abantu benshi bari bibajije ngo ese ni gute ngo bakoze inama muri ibi bihe, ariko hari baruwa yagiye hanze, nge nayiteho akajisho y'umujyi wa Kigali bemerera ko iyo nama bayikora, unababwira uburyo bagomba kuyikora. Ni inama yabereye kuri Galaxy Hotel, babwira ko ari inama igomba kwitabirwa n'abantu batarenze 20 kandi bakubahiriza amabwiriza yo kwirinda coronavirus. Iriya nama rero yabaye yari yemewe, umujyi wa Kigali wari uyizi, wari wanabahaye uburenganzira. Iyi nama rero imwe mu myanzuro yafatiwemo yanagiye hanze ni ukuba bahise beguza komite yose iyobowe na Munyakazi Sadat. Ngarambe Charles n'ubundi niwe usanzwe ahagarariye umuryango mu buryo bw'amategeko. Ikiganiro yahaye abanyamakuru yavuze yuko ibyo bakoze babyemerewe n'amategeko. Nimba atabyumva neza nawe azagaragaze aho bishe amategeko. Ariko hari ikintu abantu bagarutseho, bavuze ati uriya musaza hari umutego yateze abareyo ariko ntibabimenye. Kuko nyuma yuko Ngarambe avuye ku buyobozi hakurikiyeho yasimbuwe na Muvunyi Paul. Muvunyi nawe asimburwa na Sadat. Ariko abo bose nta numwe wigeze ujya muri RGB guhinduza stati ngavuge ngo Ngarambe Charles nagakiri representant legal wa Rayon Sport, ubu ngubu hariho kanaka. Donc bakoraga amatora bikarangira, ariko muri stati muri RGB akagumaho Ngarambe kariwe representant legal. Ariko wibuke neza ko mwibara Sadat yanditse harimo hanavuga ko hagiye habagaho ihererekanya bubasha igihe hahindukaga ubuyobozi. Avuga ko mu gihe havagaho Ngarambe Charles hajyaho Paul Muvunyi habayeho ihererekanya bubasha. Ryabagaho ariko ntago bajyaga guhinduza muri RGB. Bivuze kuri stati ya Rayon Sport muri RGB aracyariho Ngarambe Charles kariwe representant legal wa Rayon Sport. Ariko kagwereke reka kugira gusubiza icyo kibazo warubajije, reka maze nkubaze ubundi kwizo mpande zose uhagaze ku rwe ruhande. Uhagaze ku ruhande rwa Sadat, uhagaze ku ruhande rwa Charles, uhagaze ku ruhande rw'iyo komite ngisha nama, uhagaze ku rwe ruhande. Okay, ngira ruhande magazeho. Na ruhande magazeho ngo mvuge ngo wenda ngo kigikiye ngo uruhande cyangwa njyewe icyo ndi kureba uyu munsi ni ibibazo biri mu ikipe. Rayon Sport turabizi ni ikipe ifite abakunzi benshi hano mu Rwanda. Iyo itameze neza sibyo byanze bikunze hari imitima y'abantu benshi bishavuye. Ikindi n'abake babatangiye guterwa ubwoba n'ibintu biri kuba muri ikipe. Ngira ngo online fan club ejo bundi yaranditse ku mbuga nkoranyambaga zayo iravuga ati rwose mutubabarire, turabashyigikiye, ibi bibazo bive mu ikipe, dushaka kubona umuntu duhangana ukomeye. Ntabwo dushaka guhangana n'umuntu turamutse tubuze ubukeba, byaba ari ibintu rwose tutishimiye. Abantu benshi iyo unyuze hano hanze ku mihanda ahantu abantu bateraniye 5 cyangwa 10 baragaruka kuri Rayon Sport. Ibibazo birimo aho bigeze byamaze kugira ute, byamaze gufata indi ntera, sibyo? Rero ntago byarangiriye nyuma yuko iyo myanzuro igiye hanze. Sadat yahise avuga ngo nta muntu ugomba kunyeguza, nta muntu bifitiye ububasha. Ako kanya na Rayon Sport yahise tweetinga ku rubuga rwa Twitter ivuga yuko ngo abo bantu ngo bumvishe yuko ngo hari abantu ngo beguje ngo umuyobozi ngo komite ya Rayon Sport ngo nibayifitiye ububasha, ngo n'abantu ngo bashaka ngo kubarangaza. Umuntu akibaza ibi bintu biri buze kurangira gute? Kuko no muri iki gitondo nanone hari ubundi butumwa Sadat yashyize hanze avuga yuko akiri umuyobozi wa Rayon Sport, nta muntu ufite ububasha bwo kumweguza usibye inteko rusange ya Rayon Sport. Bivuze ngo episode zigize ute ziracyakomeye. Ariko reka no mu kanya harazi. No mu kanya harazi. Ahubwo tugira Imana ize tukiri mu kiganiro. Ariko reka twibaza, sibyo?
nk'abantu wenda bakunda umupira w'amaguru muri rusange sibyo reka twibaze ubundi ni iki gikwiye muri Rayon Sport rero ndagusubiza negamiye ku mpande ebyiri uruhande rwa mbere ndagusubiza nk'umuntu ukurikirana umupira wo mu Rwanda nk'abakunzi b'umupira urundi ruhande ndagusubiza nk'umufana ni ukuvuga ngo bitangira ubundi igihe numvaga Sadate naramwumvaga ku ruhande rumwe cyangwa urundi kuko urabona yatangiye ari umuntu ugaragaza ko ashaka kuzana ibintu bijyanye no gukorera mu mucyo w'ikipe ya Rayon Sport kandi ibyo bintu byo kudakorera mu mucyo tuzi ko ari bimwe mu bintu byazungaga ikipe no mu bihe byashize hari igihe ekipe yabaga yitwaraga neza umwaka umwe undi ntiyitware neza bitewe n'uko habaga nk'uko bivuze komite zagendaga zihinduranya komite iriho hari ibyo yabaga yarakoresheje iyije bikayigora gutangira bikayisaba ko nayo abanza kubaka ibye Sadate rero impamvu namwumvaga bigitangira we yavugaga ko ashaka kubaka ibintu ku buryo n'uwamusimbura we ntago ashaka kuguma ku buyobozi kuko aremera ko manda irarangira bagatura yaravugaga ati mwantora mutantura ariko ndashaka gukora ibintu nkabisiga ku murongo ku buryo n'uwo bazatora azaza akomerezaho ibintu yashyize ku murongo ni irihe mu gihe ikipe yose ifitiwe ibirarane none se ari kubishyira ku murongo gute mu gihe cyo kubita n'isi ubu ngubu turasapoza ko ari bwo ari mu ntangiriro zinuze za manda ye umwaka ariko urashize sezo yararangiye asigaza indishe zimwe oya nyine yarari mu ntangiriro ninko yarari mu ntangiriro urumva umwaka umwe ufite amasezerano ufite kuba uyoboye umuryango mu gihe cy'imyaka 2 urumva turabifata nkaho umwaka wari ugitangira none tugendeye no mu gihe umwaka utangira n'igihe urangirira twavuga ko umwaka nibwo wari ugitangira turacyari no mu kwezi kwa 5 tugana mu kwa 6 urumva ntago bamuhaye umwanya wo kugira yubaka ibintu bye yashaka kubaka ariko ibyo ari byo byose byagaragara ko yari afite projet nzima ahubwo icyo twakibaza ni ese we nkuko abivuga nkuko avuga ko abantu benshi bazaga muri Rayon Sport bari muri Rayon Sport ndani bayishakiragamo indonke ese we izo project yavugaga afite twabwirwa n'iki ko we ntaho yari buzagira izo ndonke umuntu nakajya zanga avuge buri muntu yageze ku ntebe y'ubuyobozi abashaka kugaragaza ko agiye gukora bitandukanye n'abandi ni ukuvuga ntihazagire umuntu kubeshya aba bantu bose impamvu barwanira kuyobora Rayon Sport ni ukubera yuko hari inyungu babona ahubwo babandi bayikunda bibereye iyo ngiyo mu byaro bya hehe na hehe bakirirwa bababaye abandi bari kurwanira iki inyungu za ariko mbwira ukuntu wayobora Rayon Sport ni ikipe ikomeye n'umuryango ni ikintu kinini kivunanye mbwira ukuntu ikintu udakuramo inyungu yari yo yose nka Rayon Sport ngo ni urukundo gusa ushobora kugenda kikakuvuna abantu bakirirwa bagutuka gutya abantu bakirirwa bakuvuna bagutega imitego bagira ute ukihangana ngo ni urukundo nese urwo rukundo ariko mwagiye mureka ariko ku ruhande rumwe ntago twemeranya ku ruhande rumwe ntago twemeranya kuko nese kuki umufana we iyo ngiyeho yemera kwirirwa babara sibyo akababara buri munsi nkuko bivuga ikintu afite ahandi hantu yajya akavana ibyishimo ntahita agenda direct tore ngubwire ronje ikintu umufana abashaka haba hari urukundo ariko ikintu abashaka ku ikipe ni ibyishimo abafana bagura ibyishimo iyo umufana abona ibyishimo sibyo abatuje muri we nanjye ndi kukubaza ngo umufana abashaka ibyishimo afite n'urukundo ntabwo zibayiretse barahari nk'imisi ntabwo bayiretse ngo bagende baravuze uti mu rwego rwo kwiha amahoro reka tube duparitse tujye tubyumvira ku ruhande abafana tuzi bagiye bareka za Kiyovu bakareka za Intersere bakajya kuri APR cyangwa bakajya muri neza ntabwo tuzi baretse rero bakajya kuri APR kubera ko itwara ibikombe ikintu umufana bashaka ni ibyishimo ahubwo rero hari umwihariko ifite utandukanye n'ayandi makipe ni ya kipe igira abafana babandi bayikokobekaho bavuga ati ngewe ninamanuka mu cya kabiri tuzajyana nibyo niko nabo bayiretse nzababarana nayo bayiretse kaba kakirimo kuko ari igihe nabwo itsinda cyangwa itsindwa bakareactinga bakabigaragaza ko rwose bababajwe no kuba ikipe yatsinda ariko iyo ngiyo yatsinda ukabona nyine ni bya bintu erega abantu benshi erega Rayon Sport nta n'umuntu utayikunda nawe uvuga gutyo na Ferwafa nayo ubwayo kuba Rayon Sport itari muri shampiyona byaba ari icyo gikomeye byaba ari n'ikibazo abafana benshi ni ibintu byumvikana okay none se ndajya ku ruhande cyane rwa Sadate nubwo namuri 100% ariko ndajya ku ruhande rwe uri kuvuga ko yari umwere we nta nyungu ntago byemeze 100% ariko kankwereka reba mu ibaruwa yandikira Perezida wa Repubulika ntago yageze ashyiraho ko
Ferwafa ntabwo ageza ko aha kopi Ferwafa yakopiye ubundi minisitiri w'intebe ubundi se ko ari nk'ibyo byose ahereza ubundi se ko ari nk'ibyo byose wakibaza iyo mpamvu ariko ntabwo ntekereza ubundi se ko ko ari nk'ibyo byose ni gute wandika sibyo ukarenga RGB ukarenga Ferwafa ukarenga RGB iriho. Minispoc minispoc iriho itonde izo nzego zose ukazirenga ko zishyirwaho na perezida wa repubulika ntabwo izo yazirenze nzego zose ukazirenga ntuzandikire wenda ngo uvuge ngo narazandikiye zinanirwa gukemura ibibazo nandikiye perezida Erega. ni gute urembwa izo nzego Erega. ukajya kwandikira perezida wa repubulika dukurikije ngo ntabwo turi byinjiremo Oya, n'ubwo biriya dufite kopi bintu ntabwo abantu bose- tubyinjiramo cyane Na- ariko ntabwo- dukurikije ibaruwa biriya bintu abantu bose babinenze dukurikije ibaruwa perezida wa Rayon Sport uriho ubu wemera ko ariwe perezida Oya, yanditse bamweguje. Sadate oya ntabwo bamweguje aracyari perezida mu rwego rw'amategeko aracyari perezida kuko aracyafite kashe anandika iyo baruwa yayikoresheje aracyafite ikirango cya Rayon nk'umuyobozi biriya se ko tubizi ko muri Rayon Sport buri muyobozi azana ibye oya kamwereke ngewe ikintu nemera cyo ni kimwe Na- ngewe ntabwo nemera ko Munyakazi Sadate ashobora ni umuntu w'umugabo mukuru akora business ni umu businessman ntahuriye n'ibintu bya politike ntahuriye n'ibintu by'iki nubwo ajijutse yize no mu byo avuga n'uburyo agaragara bigaragara ko ari umuntu ujijutse ariko nawe ubwawe leta cyangwa se ngewe ntabwo nshobora kubyuka ngo nandikire executive w'umurenge mumenyesha ibintu runaka dafite fact zumvikana biriya ni ibintu ushobora guhamagarwa biriya ni ibintu ushobora guhamagarwa ukajya gusobanura ntabwo wapfa nese urakeka ko ninjije isa ku buryo yabyuka akandikira perezida wa repubulika ngo ibi adafite reka twemere ko fact zihari ari nazo arazifite ubundi byari bikwiye ari nizo afite atashyize mu ibaruwa itonde muri iki gihe ibibazo rero irimo biriya nibyo byari bikwiye gukorwa none se abigenza ate se nawe ijya ku ruhande rwa umuyobozi Sadate w'ikipe ntakemura bigenza ibibazo ute abikemure gute se buriya niyo we yo gukemura ibibazo ibintu byose bigomba fast kujya ahagaragara noneho ariko none se ronje ariko byari kireme yanditse nyuma bamweguje nyuma yabihakanye ntabwo tuzi biri buze mu kanya gatoya haraza n'ibindi sibyo erega noneho muri Rayon Sport hazaza hayo babona ari ahayo ngewe hazaza hariyo mbona nk'uko abakinnyi bari kwigenga nk'uko yitabaje inzego nkuru z'igihugu arizo muri perezidanse ngewe ukuntu mbibona ntiyashyirweho abantu bakurikirane iki kibazo cyo muri Rayon Sport nk'uko abivuga ngewe ndemeza ikintu kimwe nemeza mu byo yanditse ni kimwe nk'uko abivuga koko hashobora kuba hari izindi mpamvu zitari iz'umupira zihishe inyuma y'ikibazo cya Rayon Sport abarwanjye ntashyigikiye kujya kuvuga ngo bakoze match fixing bahaye ruswa abasifuzi ibyo bintu byose urumva bivuga abo bantu bakoranye nabo wibuka yuko Muvunyi akiyobora aba bakinnyi bose nubwo baje ni Sadate warokrise niwe wabasibishije niwe warokrise ndabizi nawe wavuga watangaga amanza menshi nimba yavuze ngo bahagaruswa abasifuzi nawe yararimo ko yakoranaga nabo oya nese yavuze we ntabwo yavuze Muvunyi biriya ni nko kubana n'umugore wawe ejo mwatandukana ukagenda umuseba buriya ngo wari uzi ko bafite inkovu ngo kwitako ngo buriya ngo wari uzi yuko yasinziriye ngo agona ngo ibikiri biki n'abadukurikiranye sibyo baduhereze comment reka tuve mu makimbirane y'abayobozi kuko ibyo si by'abafana bibashishikaje abafana bateye impungenge n'ikipe muri rusange reka nkubwire Radusi yagiye biravugwa biravugwa ko yaragiye nta full statement irajyaza igaragaza ko miliyoni 8 yaraziriye muri polisi ariko nta polisi ntabwo irabyemeza ntarabyemeza ntabwo ibyemera ariko biravugwa ariko yararasoje n'amasezerano yasoje amasezerano biravugwa bujye kwemeza reka dutegereze nemera yagiye n'Irambo umaze imyaka 8 yaragiye si umwana w'ikipe biravugwa yuko Kimenyi ibiganiro na polisi na Yanga na Kiyovu nyirubwite yarabihakanye biriya turabizi umukinnyi yarinda anasinyira ikipe atarabyemera ariko reka tugendere kubiriho yarabihakanye Rutanga biravugwa yuko polisi imwifuza nubwo nange bisa nkaho yagabanyije imbaraga ariko byigeze kuvugwa Rutanga biravugwa cyane buri ikindi imurimo miliyoni 7 za Recruitment Kimenyi bamurimo miliyoni 6 ba Komodore ba Hervé Rugwiro ba Mirafa ba Imurani abakinnyi ba Danyogo bose usibye Kiza hose abakinnyi bose baberewemo ibirarane bya Recruitment ni hafi ikipe yose uyu munsi abakinnyi bahagarikiwe iki amasezerano
bivuze ngo isaha n'isaha yabishatse yakwigendera. Ejo bundi Iragire Saidi yanditse ibaruwa yo gusesa amasezerano. Uyu munsi ntabwo akiri umukinnyi wa Rayon Sport. Mazima Kandre asoje amasezerano. ubu munsi ntabwo akiri umukinnyi wa Rayon Sport. Ntabwo akiri umukinnyi wa Rayon Sport. yakerekeza yashatse. Mugeni asoje amasezerano. Yavuzwe muri Yanga, biravugwa ko na Kiyovu imushaka. Rayon Sport gusubira muri Kiyovu. Abakinnyi barihebye bo nta nubwo bazi ikiri kujya mbere, nta makuru nubwo bagomba kubijyamo abakinnyi. Intambara ziri hejuru, bagomba kubijyamo. Buriya yitaye ku ikipe none se urumva Rayon Sport urumva tuvuge uko birarangiye. Bayishogoye abakinnyi barabatwaye. Yego tuvuga ibyo bibazo birarangiye. Yizakura he abakinnyi. Hari ikintu abantu bajya bavuga ngo muri Rayon ngujemo wese ngaratera. Ngo nabango n'abakeve ngo n'abasafi ngo bavuye mu isonga ngo baraza ngo baratera ngo batwara ngo ibikombe ngo n'ibiki n'ibiki. Ariko se abareyo bo bakeneye guhora muri iyo vurugu. Oya none se iyo vurugu tuzayivamo gute nyine tutemera ko ibintu byose kuva mu ntangiriro za Rayon Sport yabaho tutemera ko bijya hagaragara. Nico Sadate yakoraga rero. Hari ikintu mbona yuko gikenewe mu ikipe ya Rayon Sport. Niki bamvane ku bintu byo guhora ngo umwaka ngo imyaka ibiri ngo batenga umuyobozi ngo batenga umuyobozi ngo komite ngo Torende. Rayon Sport ni umuryango uba ufite board. Nibafate board ya Rayon Sport ije hariya tuvuge ngo board ya Rayon Sport iyobowe n'abantu naba ubundi bashyireho CEO uhembwa. Bashyiraho CEO uhembwa. Urumva akurikirana ikipe mu buzima bwa buri munsi. Bashyireho directeur technique wa equipe nako directeur sportif wa equipe akurikirane ubuzima bwa buri munsi bwa equipe. Urumva ibintu byo kuza buri munsi ngo twatoye ubundi amatika agahoraho, ishyamba rigahoraho. Ibyo nibyo bituma iriya kipe ihora mu bibazo. Bashyireho board ihoraho, bajye bangaje umukozi CEO ubifitiye ubushobozi akurikirana ubuzima bwa equipe umunsi ku munsi. Bashake directeur sportif ugomba kumenya imibereho ya equipe. Reka kwereke ibyo ngibyo byaravuzwe cyane. Ni kimwe nuko arabageze kure baravuga ngo bigeze biragizwe ngo bishyirwe mu bikorwa. Oye hari abageze kure baravuga ngo kuki tutafata Rayon Sport ngo twihereze umuntu umwe ufite amafaranga. Nabyo cyaba igisubizo. Abo muherwe wayo. Nabyo cyaba igisubizo. Abariwe ufata imyanzuro yose. Nimba bitwa ko bari kuri stati yayo badashoboye kuyimanaginga. Abo bitwa ko ubundi bari kuri stati bo uhera he uwemeza ko ibyo bakoze ari. Ni gute itone ngubwire. Biba bibabaje kubona ikipe ifite abantu hafi miliyoni nanjye ngo miliyoni 5 zirarenga. Ikipe ifite abafana bangana gutya ikunzwe bigeze aha ukabona iri kwirirwa igaragurika umunsi ku munsi igaragurika ariyo yakabaye Rayon Sport yabura abafatanya bikorwa gute. Rero uragenda ubwira umuntu ngo aze ngo akoranira Rayon Sport ihoramo ibi bibazo warumva yuko agiye gushora. Ndagaruka ku ruhande rwa Sadate cyane. Ibyo byose nibyavugaga aravugaga ati ngiye ndashaka ko twubaka ibintu hamwe rubukazana projet ya stade. Yaravuze ati ese abafatanya bikorwa yashakaga baramaze ati ese uramutse utagihari muri equipe utari president baramutse batuye ndi komite ese twabaza nde. Reba nkubahana ibijyanye n'ibyacu twabaza nde twarafite twabaza nde. Nibyo yasobanuye avuga ngo reba nkubahana Ruzingingata n'impamvu ibibazo byose byananiwe kugera ku musozo. Kari akanama ngishwanama kaje gukemura ibibazo kugira ngo byibura barebe uburyo ikipe yakomeza kugira ubuzima. Sibyo karaza kubera yuko Sadate yari yananiwe kumvikana n'iki na Skol. Sibyo ntago bishoboka. Noneho bajya kuvugana na Skol barumvikana ibiganiro bigenda neza. Ariko umuyobozi wa Skol abaha condition imeze utya. Ntabwo tuzongera gukorana na Rayon Sport Sadati akiri mu buyobozi bwa Rayon Sport. Itonde abayobozi baraza baramwicaza baramubwira ati kuneza equipe egura kugira ngo byibura equipe ikomeze ibeho. Kuko imibare yari ukuvuga ngo basinyana amasezerano na Skol ibagurize amafaranga noneho bishyura cyangwa amafaranga Skol igomba kuguhereza Rayon Sport. Of course igomba kwita ibahereza. Harayibarimo miliyoni zirenga 50. Yarega basanze barayatanze. Ejo Skol na amafaranga irimo Rayon Sport. Ari amafaranga bivugwa ko byananditswe ko Skol yanaspeed twitinze ibyemera. Kereka nibizishe mw'imisi ishize. Ahubwo ayo yari kubaha nyine urumva nari mu masezerano. Yagombaga kujya ibaha buri mwaka urumva bari bumvikanye ngo miliyoni nimba ari 150 nimba ari 140 sibyo. None ikahita yabaha
bakishyura ariya marekiritoma y'abakinnyi Skol yo noneho yari yanemeye kuhita ibagurira abakinnyi babiri bakomeye kugira ngo ibone uko ikomeza kugira ute gucuruza ikabigurira abo bakinnyi babiri bandi bakomeye baturutse hanze ya ekipe noneho bakavuga ngo nibamara kwishyura ibyo birane by'abakinnyi byibura babone kujya kurokirita abandi bakinnyi babikojeje perezida wa Rayon Sport ati kwegura ntibishoboka niyo mpamvu iriya nama yabaye kuwa gatanu bafata iriya myanzuro kugira ngo beguze komite nibarangiza komite y'umuryango urumva yita igenda isinya amasezerano na Skol bahita bakemura ibibazo biri mu ikipe ubundi ubuzima bwa ekipe bukomeza none induru zirakomeje reka nkwereke ikintu cyo nemeye nabwiye ngo Sadate muriho ariko ntago muri 100%. Icyo nemera cyo ni kimwe Sadate afite amakosa ku ruhande rumwe ariko na karaka ka groupe gashinzwe kugishwa inama muri Rayon Sport gashyizwe ejo bundi ari ukibazo bimaze kugera aha nabwo gafite amakosa kuko bari n'abantu n'aba president b'icyubahiro bari basanzwe bari muri komite niko nabyita y'umuryango mugari wa Rayon Sport muvuga ngo ari umuvunyi Paul ne waruherutse wasimbuye na Sadate ari Angarambe Charles bose bari mu kanama bari basanzwe ari n'aba president b'icyubahiro muri Rayon Sport muvuga ngo ese bo kuki nk'abantu bashinzwe nk'abantu b'inararibonye babasaza muri ekipe kuki baretse ibibazo bigera hanga muri Rayon Sport aribo nibo bamamaje Sadate kugeza towe urabyibuka Sadate yatangiye gukorera mu none muvunyi ni inshuti cyane na Ngarambe irazo baranahorana igihe kinini muri make urabona ko niyo Ngarambe agiye kwandika aribanza agakurikiza muvunyi urabibona no mu nyandiko nyinshi muri make icyo tuvuga ibibazo bikeneye kurangira bigomba kurangira bakeneye kubona ikipe ya Rayon Sport yiyubaka ari ikipe itanga icyizere urabona ko byarenze no kuvuga ngo nabafana gusa nanone abareyo bajya bagira icyizere ubwo bigeza ibibazo nibikemuka umwaka utaha igikombe ndagiterura ubu Kiyovu nubwo tuvuga ngo turayijyaho ariko ibyumve Kiyovu yihangana Kiyovu nituramuka nitubona tudasenyutse ngo tujye hasi burundu tugataruka stage tukongera tukajya mu yindi kuko ngiye ntago najya ngo nkwizeze ko n'uwo ngo uvuga ngaraje ngo tuzongera rutere indi komite nawe ntago izaburamo ibibazo kereka koko nkuko wabivuze cyangwa uko ndi kubivuga niharamuka haje umuntu umwe ufite amafaranga yagashuvuga ati dore nguze imigabane ni mu muryango dushyizeho CEO uhembwa dushizeho n'ushinzwe ibingibi uhembwa aturuvuga ngo umuntu umuyobozi ngo nuko afite miliyoni 30 kuri konte ngo yemere kwiyamariza kuyobora Rayon atanazi ibyo byo ntazi byafite wenda ese kuvuga ibyo ngibyo ngo Bangarambe n'abandi bo bazi umupira wa he bo babizi gute ntibavuze ngo turabakire reka dushore muri equipe dushyireho umuntu wizi ubihemberwa icyo nemera cyo turagana ku musozo icyo nemera cyo aba bantu bose bayoboreye Rayon Sport nta kintu bayimariye bayivuyemo ibibazo birakomeza wakagize icyayimarira rero yaranzwe indesi ni Sadate yayimariye iki mu gihe cy'umwaka maze ayobo ubyibuze aba afite ibyo yagaragaje ubu wagenda ushobora kugenda ukambwira ngo nuko ngo stade ngo iki iriya ni imishinga iriya ni nkuko nawe ushobora kwicara ukavuga ngo mu myaka 5 iri imbere nzaba mfite etage ya niveau 3 kandi uyu munsi no gukodesha inzu y'ibihumbi 50 biri kukugora biri umuntu wese yemerewe kugira ibyifuzo yemerewe kugira urakigira ariko kugira umva ngubwire ya ndirimbo ya Bruce Melody yose kujyanze niza se atari twese byaranze avuga ngo ikintu cyo ntemera ntabwo rero ari ikipe bikwiriye kwanga ikipe ifite abantu amamiliyoni bayiri inyuma bayikunda gutya umuntu ashobora kugira agahinda itone nkubwira kadushyira akadomo kuri iyi ngingo reka nge ngohereza umwanzuro wanjye k'iki kintu Sadate muriho 65% ntago muriho 35% ati gute tunasoza ngiye nemera ko Sadate dukurikije ibyo avuga ko ari byo yakoze ntago nemera ko ari byo yakoze kugeza ubu ariko dukurikije ibyo avuga kuko yashaka gukorera equipe nawe ndabizi ko bikurimo mu mutima wawe turabizi ko utajya ubeshya abadukurikirana bikurimo ukurikije ibyo avuga nk'umuyobozi uriho ubu ukurikije ibyo avuga wemera ko bikozwe nk'uko abivuga hari ikintu byamarira equipe icyo nicyo cyo nemera icyo nemera cyo nge ni kimwe n'ukuba atashoboka wenda kwegerana nabo bose ngo babanze ubwabo biyunge nka komite nizaciye kugira ngo ibyo ngibyo koko nk'uko abyifuza bigerweho nicyo ngicyo ngiye nemera
nacyo mbona gishobora gukemura ibibazo byose. nuko uko niko Ronjina byumva, uko mbyumva nuko ibibazo bikwiye kugera ku musozo. Reka dutekereze mu kanya haraza indi episode, turaza kuza tubabwira indi episode irabigezweho mu kanya kari buze. Gusa gukora subscribe nicyo kintu cyatuma ukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi, dukurikirane no ku mbuga nkoranyambaga zacu nk'uko twagiye tubigarukaho. Ndi Remera Gaita nayindi kumwe na Irakiza Ronje. Mwibutsa yuko kandi ushobora no kujya kuri zaramagazine.com ukajya ugenda ukurikirana inkuru zacu tugenda tubagezaho. Mwakoze kudukurikirana. Ciao. Ciao.